Duherukana tuganira ku mateka ya Ryangombe rya Babinga mwene Nyundo. Twabonye uko yaje mu Rwanda ari umuhigi, azanye n'imandwa ze. Twabonye nanone uko yabaye inkomoko yo kubandwa, kuragura ndetse no guterekera. Mbahaye ikaze nanone kuri Bimenyere hano. Reka noneho tuganire ku rupfu rwa Ryangombe rya Babinga mwene Nyundo. Ryangombe akigera mu Rwanda yakomeje umwuga we wo guhiga, cyane ko yari aje mu gihugu kirimo amashyamba menshi abonekamo inyamaswa nyinshi z'umuhigo. Ishyamba yashyikiyemo bwa mbere ni ishyamba ry'Ibirunga n'ishyamba ry'Urugano. Kuri ubu biboneka mu karere ka Burera, n'ubundi hari hasanzwe ari ingoma y'u Burera. Umunsi umwe rero Ryangombe rya Babinga mwene Nyundo arara agambiriye umuhigo. Ati ejo tuzahigire Nyabikenke. Agira abahungu ati nzabatanga inyamaswa ya Nyabikenke. Bati ntuzayidutanga. Barara bagambiriye umuhigo bawuhigiye. Ryangombe bibero birinda ibiramba, nyamunyaga iziburiwe, izitaburiwe akazinyaga inkingi n'imyugariro, yitwa Nkingiyinka, mu nkingi y'abagabo yitwa Nkungiyabagabo. Arahaguruka n'umuhungu we Binego bya Kajumba. Nyamuniga amapfizi, amasumba akazatamata imirinzi, Rukarabankaka Rutukuzambuga rwugumbira Mutara inkuba ya Nyirakajumba, ni urwamba rw'impiri, ni ubwayi bw'urubingo, ni amaganga y'inkuba arashigishwa ntanyobwa. Ryangombe arahaguruka n'umuhungu we Ruhanga rwa Mirimo, Rukayamaziri, Ruhangarabimashi, rwa Muhabwa, mu macumu atwara amacinya, mu myambi atwara imisakura, Indorwa ya Ndori ahanyaga imitamu, i Burundi bwa Kiburungwa ahanyaga Bugondo bw'Imbimbamurizo. Arahaguruka n'umuhungu we Kagoro ka Ryangombe, Shegenya, Sharinyanga, Munanuzi, Twababu twa Mpimbi na Muzana, Mikoni itwakwa Abarenzi, Rubango rwa Nyabirungu, Rubangurabiri rwa Janja, Nyamunyagisha ukw'iburyo ukwa moso yaguhagiza imicuzo y'abene Rubenge. Nkora y'imiyombo avuguta ibitero, ibitenzi bigata imiheto mu igerero kwa Mivuba. Niwe wanze kwigira Ruhamagara mu ntara itari iyabo. Mukomeze mugubwe neza aho muri hose. Ibyo bikaba ibyivugo bya Ryangombe n'abahungu be. Ryangombe araranye umuhigo, Nyiraryangombe aricura, arakanguka maze araragura. Ati siba umuhigo wa none cyana kimwe cya Mukanya cyamaze nyina ubugwe n'ubugweshyamba. Siba umuhigo wa none bibero birindi bibanda, shebuja wa Ruhanga umugabo, siba umuhigo wa none. Undi ati oya ntabwo nsiba, ndahigira Nyabikenke. Nyina ati narose inzozi mbi, narose itukura rya Nyabikenke, narose urukwavu rutagira ishyira n'umurizo, narose imbogo y'ihembe rimwe, narose inkware y'ibara, narose umugezi utemba ujya ruguru ya Nyabikenke, wihigira Nyabikenke. Undi ati ntabwo nasibira ntahigiye Nyabikenke. Ryangombe araryama. Ngo bigeze mu museke arabaduka ahamagara imbwa ze. Imbwa ziraza ati nimumpe amayombo y'imbwa zanjye. Amayombo arabura naho Nyiraryangombe yayahishe. Ajya mwa Nyirakagoro ati amayombo y'imbwa zanjye. Bati amayombo ari mwa Nyiramugarura. Ajya mwa Nyiramugarura ati amayombo y'imbwa zanjye. Bati amayombo ari mwa Nyiraruhanga. Ajya mwa Nyiraruhanga ati amayombo y'imbwa zanjye. Bati amayombo ari mwa Nyirakajumba. Ajya mwa Nyirakajumba ati amayombo y'imbwa zanjye. Bati amayombo ari mwa Nyiraryangombe. Nkonje aramwongorera ati koko ari kwa Nyiraryangombe. Nibwo Ryangombe aje aturutse hirya n'uburakari n'iki, urugi rw'umusega rukubita umugeri rugwira ibiseke, amayombo mu giseke aravuga. Ryangombe akura nk'amayombo, ahamagaza imbwa ze. Yambika Nyakayonga, yambika abashoka badahannye, yambika ababika mu rwinanuriro, yambika nyina aramuzi ntazamumpora, yambika ikinyabutongo gitoto kimara isimbo, yambika nta kitambara inkanda, yambika uruyongoyongo rwa Miramba. Imbwa amaze kuzambika ati: "Ndaboneje." Nyiraryangombe aba yatambamye mu bikingi by'amarembo, yijishira umweko awurambika muri ibyo bikingi by'amarembo. Ati: "Siba cyana kimwe cya Mukanya cyamaze nyina ubugwe n'ubugwe shyamba, siba umuhigo wa none." Undi ati: "Sinsiba ntahigiye Nyabikenke." Umweko arawutambuka, arawusimbuka, awugwa inyuma, araboneza. Ryangombe arashogoshera n'umuhigi we Nyarwambari rwa Ngweja ya Murema, nawe ari kumwe n'umuhigi we Rwamukwisi. Ngo bagere mu irembo, babona agakwavu karatitira. Bongeye gutarabuka, baca imitwe n'inkware y'ibara rimwe iraguruka. Ati: "Kiriya ni igiki ko kitaraboneka aho mwabereye?" Abandi bati: "Ni ya ndagu ya Nyiraryangombe yenda gutaha." Undi ati: "Nta ndagu y'agakecuru siko kambuza guhigira Nyabikenke." Ngo agere imbere, babona imondo y'ibara rimwe iratitiba. Barayivuma bati: "Pu, nigende." Ati: "Biriya ni ibiki?" Bati: "Ni ya ndagu ya Nyiraryangombe yenda gutaha." Ashyira Buyira, araboneza, aragenda. Ngo ajye kumanuka umugezi wa Nyabikenke, asanga wahindutse ituku ry'amaraso. Ryangombe araboneza, ngo agere hirya, aca imitwe na Nyagishya cy'impenebere gihetse umwana imbebe. Agiye gusimbuka wa mugezi, bati: "Sigaho wirenga itukura rya Nyabikenke, garuka Ryangombe, garuka cyana kimwe cya Mukanya cyanze kumvira se na nyina, umunsi wa nyuma ukazumvira ijeri ku mugani wa Nyiraryangombe uko yabivuze." Aha tugeze, Ryangombe yari amaze guhura na Nyagishya cy'impenebere gihetse umwana imbebe. Reka mu gice gikurikiraho tuze tuvuga uko byagendekeye Ryangombe. Abahigi be barimo bamubuza gukomeza kugenda, nk'uko n'indagu ya nyina Nyiraryangombe yari yabigarutseho. Byaje kugenda gute kugira ngo Ryangombe aze gupfa?